Twongere tubahe ikaze kuri Flash TV. Uyu munsi tugiye kugirana ikiganiro na Dr. Kabano Ignace, akaba ari umwarimu muri kaminuza ndetse akaba ari impuguke mu bijyanye n'imibare ndetse n'ibarurishamibare. By'umwihariko uyu munsi tugiye kuganira ku ngingo ijyanye n'uburumbushye cyangwa se fertility rate mu Rwanda, aho ibarura rusange riheruka rya gatanu ryagaragaje ko abanyarwanda cyangwa se umugore mu Rwanda afite kugeza akanya ubushobozi bwo kubyara abana batatu n'ibice bitandatu, abavuye ku bana batandatu n'ibice birindwi mu mwaka w'2012. Ubwo kandi bari bavuye kuri umunani n'ibice bitandatu mu mwaka w'1991. Turimo turibaza tuti, ese ibi bivuze iki ku bukungu bw'u Rwanda na sekiteri zitandukanye z'igihugu? Bishatse gusobanura iki? Ignace agiye kudufasha gusobanukirwa mu minota mike, atubwire icyo iyi mibare igaragaza. By'umwihariko nk'uko nabivuze, twibanda ku kijyanye na fertility rate cyangwa se uburumbuke mu Rwanda. Reka tuguhe ikaze Dr. Murakoze. Nitwa Ignace Kabano, ndi umwarimu muri kaminuza yiturimo, ndi umu demographer by background, cyangwa n'izi bijyanye na ibarurishamibare by'abaturage kurijyanisha n'iterambere. Icyo warumbajije rero, mu bigaragara u Rwanda ruteye intambwe ndende muri uyu mwaka, aho bigaragara ko umubare w'abana bavuka ku mugore mu gihe cy'ubuzima bwe bwose bwo kubyara wagabanutse cyane, aho wavuye wahavuze 8-6. Uyu munsi niba turi mu kigereranyo cy'abana batatu n'ibice bitandatu, nta mwana w'igicubaho. Ariko ubwo iyo ugereranyije nyine n'uko bigenda, ubwo haba hari ufite bane n'ibice bingahe, n'ufite bane n'ufite batatu cyangwa batanu. Ariko mu kigereranyo ni byiza, urabona ko biratanga icyizere. Nagira ngo yenda mbanyuriremo gatoya impamvu ibingibi bishobora gushimisha abategura iterambere ry'igihugu. Nuko hagati ya 2005, uhereye mu 2000, uzi ko u Rwanda rwari ruvuye mu bihe bya genocide, hatangiwe noneho igihe cyo gutegura iterambere rirambye mu gihugu, ari naho habaye Vision 2020. Muri icyo gihe rero hari uruhurirane rw'ibintu byabayeho, ari mituel yaraje, health insurance. Guhera icyo gihe bituma hagati y'2005 n'2008 DHS igaragaza ko abaturage biyongereye ari benshi, yiyongereye pe yariyongereye biyongereyeho hafi miliyoni, bituma ubuyobozi bw'igihugu cyangwa abareba bakurikirana iby'iterambere ry'igihugu habaho kugira impungenge zo kwibaza ngo ubu bwiyongere tuzabujyanisha dute n'iterambere rikenewe. Kuko urumva twari muri Vision 2020, buriya leta igira inshingano nyinshi, mu nshingano nyinshi ishyiramo ishoramo imari cyane, uretse imihanda infrastructure n'ibindi, hazamo no kumenya ko abana b'igihugu bize babonye n'ibikenerwa. Uyu munsi turi kurwanya igwingira, ubwo urumva ibyo ni leta. Ni ukuvuga ngo ayo mafaranga yose yakabaye akoreshwa ibindi by'iterambere, kongera imihanda cyangwa kugira ibindi bikorwa bituma igihugu kirushaho kumera neza, ashorwa nyine muri ibyo byo kwita ku myigire y'abo bana. Wowe ushobora kubyara 8 ukavuga ngo urabashoboye, ariko nta n'umwe uzubakira icyumba cy'ishuri. Ibyo rero byateraga impungenge. Aha ngaha rero aho tugeze ku bana batatu n'ibice bitandatu, ngira ngo mu mujyi bari mu bana batatu gusa, n'ubundi nicyo cyari giteganyijwe mu iterambere. Muribuka ko u Rwanda hari igihe kigeze kugera bakabaza bakifuza ko cyangwa tukifuza ko buri muryango wabyara nibura abana batatu.
murabyibuka habayeho kubiganiraho mu midugudu tubyifuza ariko ntabwo byari gushoboka igihe cyose imyumvire y'abaturage idahindutse ariko nanone igihe cyose ibyangombwa nkenerwa kugira ngo abaturage baringanize imbyaro bibanze biboneke muribuka ko kuri icyo gihe kugira ngo umugore ave iwe ajya kwivuriro yashoboraga kugenda gukora urugendo nk'urw'isaha imwe cyangwa hejuru y'isaha imwe mu gihe uyu munsi akora urugendo rw'iminota 30 yenda ariho kure ikindi hakabaho gushyikwegereza serivisi z'ubuvuzi abadamu ndetse n'ubwitabire mu kwivuza muri mu bwishingizi bwo kwivuza bwakomeje kuzamuka abantu barabikangurirwa ibyo rero byatumye nubundi abadamu benshi bagira babona ibyangombwa nkenerwa kugira ngo bashobore kuringaniza imbyaro igihugu kibishyiramo imbaraga ubuyobozi bwose guhera mu mudugudu babishyiramo imbaraga ari byongera ngo bitanze iki uyu musaruro icyo bivuga rero bivuga ko noneho nubwo nyine no mu myaka iri imbere abantu bakifuje ko nubundi abana nubundi iyo fertility yakongera kugabanukaho gato ikagera kuri bana batatu nubundi ingamba zizakomeza ngira ngo tugere ku bana batatu ariko nanone ngira ngo byo bizanoroha kuko abaturage buryo iyo umuturage yumvise ikintu kugira ngo asubire inyuma biragorana nibyo bari mutubwira uti ni ingamba zashyizweho zo kubyara cyangwa se kugereza kuringaniza urubyaro kugira ngo bihure n'iterambere igihugu cyari gifite cyangwa se vision igihugu cyari gifite twakibaza tuti intego nibyo zirimo ziragerwaho nk'uko bari babifite mu mwaka w'2000 ariko se ntabwo kugira cyangwa se kubumva ugore ashobora kuba afite ubushobozi bwo kubyara abana bake bishobora gutanga kosiyo cyangwa se kuba bishobora gutuma abantu bagira impungenge za population cyangwa se abaturage ejo hazaza bijyana n'umurimo cyangwa se abakenewe ku murimo ntabwo nibwira ko ari ikintu ubungubu twatangira kugiraho impungenge ndashaka kuguha urugero kuva muri iyo myaka yose yashize abaturage b'u Rwanda mu bwinshi bwabo bagizwe n'urubyiruko ruri munsi y'imyaka 30 ejo bundi bari 70 of course nabyo byagabanutse byagize kuri 65% ariko urwo rubyiruko rugize 65% by'abaturage b'igihugu mu gihe leta ishyiramo imbaraga ibigisha ibaho ubumenyi bukwiriye murabona hafunguwe za IPRCs na TVET zishyirwamo imbaraga igihe izo programu zikoze neza ejo bundi mu gihe gitoya rwose kitari cyakure tuzagira icyo bita demographic dividend cyangwa icyo bita youth bulge ni nko kuvuga ngo ni inyungu igihugu kigize ziturutse kuri rwa rubyiruko ruzamutse rwa rubyiruko n'ubundi rwegamiye kuri leta irihira ababyeyi barihira ruri dependent ariko noneho rubaye urubyiruko rufite ubumenyi rushobora gukoresha mu kongera umusaruro w'igihugu rwakoresha mu gihugu imbere rwarukoresha hanze muzi ko ubu ngubu hari n'indi ntara diaspora nayo iri involved ni mu bijyanye n'iterambere no kumenyeshwa gahunda ariko icyo navugaga nuko abatozwa uyu munsi abigishwa muri izi IPRC bashobora ejo ukurikije ku rubyiruko nyine ruragenda rugabana ku kuvuga ngo abo hasi bazamuraho hejuru abari bafite imyaka 5 ejo bundi uyu munsi baragira 10 babandi bari bafite 30 bagira 35 hanyuma mu gihe ejo bundi 26% kugeza mu myaka yashize 26% hagati ya 26 na 30 aribo bonyine bitwaga ko bakora tuvanyemo abajya mu zabukuru kuko nabo baragenda biyongera nubwo nabo tubasaba yuko bakora tworoheje bagafasha na rwa rubyiruko bakaruherekeza bakaruha ubumenyi kugira ngo
barusigire mu mishinga bo batangije ariko icyo bivuga ko nta gihombo kirimo ahubwo igihugu gifite inyungu aho byazajya kuba bibi nibwira ko bitaba munsi uhereye uyu munsi ntabwo byaba munsi y'imyaka 20 gusa harimo ibiteye impungenge ibyatera abantu impungenge mu gihe twishimira ko muri iyo myaka yenda 20 tuzaba tugifite labor force cyangwa abantu bashobora gukorera igihugu amaboko yakorera igihugu mu nzego zitandukanye impungenge zihari ni zimwe impungenge zihari ni uguhuza iterambere n'ibyo byose leta ikora mu rubyiruko kubijyanisha no gushyiraho ingamba zituma urubyiruko rugumana umuco w'abanyarwanda munyarwanda ubundi akaba va mu mateka no muri aka karere dutuye munyarwanda hari ibintu byamurangaga munyarwanda arangwa no kutava kwizima no kwihambira no kwihangana no mu bihe bigoye uyu munsi ngira ngo iyo ndangagaciro turagenda tubona igenda ikendera ariko nubundi hamwe no kwigisha ntabwo ari urubyiruko rwose harimo urubyiruko ruri mu murongo neza ariko habayeho kurangara tukagira urubyiruko ruri careless ruri mu bikorwa bitandukanye harimo na cyakini nakubwiye ejo bundi dushobora kugira urubyiruko rwishora mu muri ibi bijyanye na na homosexuality cyangwa gushakana abantu bahuje ibitsina kuko ni bimwe mu myitwarire nta gaciro myitwarire ijyanye no guta gaciro ariko nanone yangiza urubyiruko mu mutwe ariko ikanarwangiza mu bundi buryo bwose ariko nanone hikirenze kuri icyo bikaba ari ibintu bimwe ibyo bimwe bishobora gutuma tugira ikibazo cyo kutagira abaturage aba aho byaturutse bari mu kaga uyu munsi bari mu kaga bavuze demokarasi barayumva cyane uyu munsi muri biriya bihugu nibyo byatangije ibijyanye no kuringaniza imbyaro nyuma bashyiraho ingamba zo kuzamura imbyaro bashyiraho n'uduhimbaza musiki dutandukanye ariko kubera ya demokarasi ntabwo bishoboka na modernism yo gushaka kwikunda yewe inarije ubuzima bwanje kariya yanje nta bindi chaka ibyo bari muri ibyo bibazo ahoze shaka kubikubazaho kuko uyu munsi wa none turaye bushinwa mbere na mbere nk'igihugu cyahoze nacyo gishyiraho limite ku bana bagomba kuvuka cyangwa kugyarwa n'umugore mu gihugu tureba ubuyapani bihugu nk'abadage bihugu izo za Amerika nk'uko twabivugaga n'ahandi hatandukanye uyu munsi wa none nibo barimo kugaruka bongera gushishikariza abagore kubyara abana benshi barenze wa mubare bari bafite mu minsi yashize ibi bintu birahurira hewe n'u Rwanda kuryo twabigiraho imungenye nko arimo kubikorokanya ntabwo twe turageraho kuko buriya bariya ba urebye bya burumbuke urabona abantu babari babiri umugabo n'umugore ubundi hari icyo bita kuba under replacement level yari babiri tukaba tubona ikigereranyo cy'abana bavuka ku muryango muri biriya bihugu biri muri rimwe n'ibice bibiri urumva biri munsi under replacement level biri munsi y'ikigereranyo cy'abandi babiri nuko uvuga ngo abantu babiri bashakanye niba babyaye umwana umwe mu kigereranyo bwo nuko uvuga ngo hari generation izakurikira ya population igabanywemo kabiri niba yari miliyoni 8 hitiba miliyoni 4 byo rero nibyo bibazo bo barimo kandi kubihindura birabagoye cyane kuko bamaze imyaka myinshi babikangurira abaturage ariko nta kindi kibyica aho byapfiriye girango ni ibintu byumvikana nuko bibanze kwiterambere ariko ridashingiye ku muco nta muco yenda bagira amahame yo kubaho bagira ariko ibijyanye n'umuco karande gakondo w'igihugu barabyirengagije twebwe rero turacyari kure twe niba turi mu bana batatu n'ibice bitandatu buriya kugira ngo ibintu bihinduke bisaba imyaka myinshi ntabwo wavuga ngo mu myaka 10 iri imbere 5 iri imbere ngo tuzaba tugeze
mubana batatu cyangwa mubana babiri gusa jewe njya nkunda iyo ngiye mu ishuri mbaza abana nti urifuza kuzabyara abana bangahe generation iriho ubu rwose iri muri batatu ivuga ko mu myaka 10 iri imbere tuzaba tukiri muri batatu batatu turi umwe hejuru yababandi babiri mu kuvuga ngo nubundi abaturage bazakomeza kwiyongera yenda bitari ku muvuduko uhambaye nkuko byari ariko bazakomeza kwiyongera hanyuma ibyo nibijyana n'ingamba zo kusigasira umuco nyarwanda kwakire technology twakire nibindi ariko umwana abijemo azi ko hari kirazira hari indangagaciro iranga umunyarwanda ibyo bizanamufasha muri kariya zitandukanye mu mirimo azajya akora bizamufasha naho bitabaye ibyo aba bana bacu bakajya muri biriya navugaga ejo bundi tu urabona ufasha urubyiruko nababwiye ko ubundi umunyarwanda cyamurangaga ari kwihambira ndetse no kwemera inshingano no kuzihagararamo niba dufite kubera uriya mwuka wa hariya tukagira urubyiruko ubona rudafite icyo rwitayeho rwumva ko ibintu byose byarukorerwa nubwo atari rwose ariko tukaba tubona ingero nkeya bisaba ko tugarurira hafi kugira ngo urubyiruko rwacu narwo mu gihe dukandaha tunakandaha nga hanyuma ibijyanye rero no gushyiraho umubare w'abaturage n'ahandi gereranyije n'abakenewe kenshi ntabwo twebwe kenshi dushobora kwigereranya n'Ubushinwa buri Ubushinwa ni igihugu kiri communist n'ukuvuga ngo cyo kivuze ngo nuko kigomba kumera abaturage bose bagomba kubyitwararika naho twe turi igihugu cya demokarasi nuko igisha abaturage no kubashyikiriza ibibafasha ariko ntabwo igihugu kizafata itegeko ngo kivuge ngo utazaryubahiriza azabi azahanwa cyo oya rero ibyo ntabwo twe twavuga ko ariho tugana abashinwa bari bashyizeho umwana umwe nabo byabagizeho ingaruka sikomeye ubu ngubu bafite ikibazo cy'umubare munini w'abana b'abakobwa kubera ko uwo mwana umwe iyo umuryango wasanga gutwite umwana ari umukobwa bajyaga kuvana mwinda mu bindi bihugu urumva ubu bafite deficit y'abana b'abakobwa cyangwa igitsina gore bari hejuru y'ibihumbi 500 miliyoni 100 ariko ni benshi bafite deficit ikomeye twe rero ntabwo turageraho ababyeyi imiryango izi inyungu iri mu kuringaniza imbyaro barareba ubuzima bakareba igikenewe bakareba ko hakenewe ku mwana babyajya mu ishuri ryiza bakareba ko akeneye kwiga kurya neza nibindi kandi bakabona ibibafasha amavurira bari hafi abayobozi barabibakangurira bakabona bibari hafi byo rero bituma ababyeyi ndetse ubu bizanarushaho kubera ko nk'ikintu kijyanye n'igwingira ntabwo mu myaka yashize cyavugwaga cyane ariko nacyo umubyeyi uzabona ko afite abana batatu bagwingiye akabona leta imwirukaho imuzanira ibyo kurya imuhamagara ngira ngo nubwo mu ruhande rumwe harimo abatandukira nyine bakashaka kubyara kugira ngo ibyo bikomeze biza ariko abashyira mu gaciro bazagabanya imbyaro zabo kugira ngo babyara abana n'ubundi batagwingiye nk'uko abo bantu bafite iyo myumvire ndavuga bavuga bati leta izakomeza tugaburire leta izakomeza dufashe reka dukomeze natwe twitware gutya hatabayeho guhindura imyumvire byo ahantu byaba biganisha ubukungu bw'igihugu ndetse n'igihugu muri rusange kandi habe yego byaba ari ikibazo kuko urumva icyerekezo ntabwo cyaba kigezweho ariko ntabwo ari ibintu binini cyane ni ibintu utuntu dukeya two bita isolated cases ntabwo ari ibintu biri genero abanyarwanda n'abanyarwanda kazingira ngo kwese turabizi tuzi umumaro wo kuringaniza imbyaro ari mu buzima bw'urugo abanyarwanda bamaze kumenya ko
mu gihe ejo bundi umuturage w'umunyarwanda yumvaga ko kubyara abana benshi ari ubutunzi ari imbaraga uyu munsi bamaze kumenya ko kubyara abana benshi bata hataje mu intera bata bishobora none kubangamira ubuzima n'imibereho y'umuryango abenshi turabizi rero nta mpungenge zihari girango mu myaka iri imbere ko niyo myitwarire yabo bantu bake yabazaganirizwa bahinduke dusoza nifuzaga ko wagira ubutumwegeza ku nzego zitandukanye za leta zifite gushyira mu bikorwa gahunda zitandukanye ziba zarashyizweho zo kwita ku bibazo bitandukanye harimo n'iby'ubwiyongere bw'abaturage igishobora kuba cyakorwa kugira ngo u Rwanda rutazisanga ruri mu bibazo nk'ibyo abenshi muri bira bihugu by'Iburayi ndetse na Amerika muri rusange barimo guhura nabyo muri iki gihe. Ni ibintu byumvikana yenda ndibanda kubijyanye n'abaturage kuko ari cyo kiganiro turimo uyu munsi bindi hari ubwo wasanga nange ntabizi. Bijyanye n'abaturage nuko gusa mbona umurongo igihugu kirimo ari mwiza abaho gukomeza inzego zose z'igihugu abajyanama b'ubuzima mu midugudu inzego zose mu tugari mu mirenge amavuriro inshuti z'umuryango gusigasira umuryango bizadufasha kugira umuryango urimo ababyeyi bafite ubuzima bwiza urimo abana bafite ubuzima bwiza hanyuma ku rwego rw'igihugu ngira ngo politiki na gahunda za leta zo ni nziza umwana wese uzavukira muri iki gihugu afite amahirwe yo kuziga neza afite amahirwe yo kubona imbere heheza kandi igihugu nacyo kizabyungukiramo kuko ejo bundi kizaba gifite abantu bize bya technology abantu babahanga bafasha mu kongera musaruro mbumbe w'igihugu muri rusange icyo na yende icyo na garukaho nuko umuco wacu ari ikintu kigomba kujyana na gahunda zose zibaho z'igihugu gusigasira umuco bikamanuka rwose bikagera hose ni indangagaciro zijyanye nawo kubisigasira igihe nubundi hari ku tugana muri iryo terambere na no muri ibyo byerekezo byose umuco w'abanyarwanda ni ingenzi uzaba ingenzi cyane kugira ngo aba bana bacu kera umwana yarererwaga mu muryango akarerwa n'urusisira tuyemo umubyeyi akaba umubyeyi w'abana bose umwana akaba umwana w'ababyeyi bose akaba yahanwa na se na nyina akaba yahanwa n'umubyeyi baturanye uyu munsi yenda aho tugana siko bimeze ariko hajyaho n'izindi ngamba no mu bana mu rungano akabaho kubatoza indangagaciro ari zo gukunda igihugu ari zo kumenya kwirwanaho ari n'izindi bigashyirwa rwose muri gahunda y'umunsi kuwundi imbere h'iki gihugu ndabona ari heza reka gushimire cyane nanjye ndagushimiye turi kumwe na Dr. Kabano Nyas akaba ari umwarimu muri kaminuza nk'uko twaze tubibabwira wigisha ibijyanye n'imibare ndetse n'ibarurishamibare muri rusange dusobanure byinshi nyamwabyo bise bijyanye n'uburumbuke kuba abanyarwanda umunsi none umugore w'umunyarwanda afite ubushobozi bwo kubyara abana batatu n'ibice bitandatu icyo bishobora kuba bivuze ku bukungu bw'u Rwanda icyo bishobora kuba bivuze kuri ejo hazaza h'igihugu ariko none mwumvise ko hari impanuro atanga kuvuga ati ariko igihe umuco waba witaweho neza nta mpungenge igihugu cyagakwiye kugira ariko nutitabwaho neza hari igihe twakwisanga turi mu ngaruka nk'izo ibihugu by'amahanga byagiye bimusanura birimo kugenda bihura nabyo binyuze cyangwa se bitewe n'ingamba bashyizeho n'umuco wabo bimakaje mu myaka yashize nitwa Cyohero Gasabira Gad reka tuzasubira ubutaha.